Tukuririmbure Imana koko, tukumvire tutagushavuza, wakwirakwije ivugururwa hose, singizwa komeza uvugurure hose, singizwa komeza uvugurure hose. Kristo Yezu akuzwe. Hari ahantu nigeze gusengera muri Charismatique, ngiye kumva numva iyo ndirimbo bari kuyiririmba nabi, birambabaza. Wasanga uri umucharismatique umaze nk'imyaka 10 mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu, ariko ukaba utazi ivugururwa icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo hari aho bagera bakavuga ngo tukuririmbure Imana koko, tukumvire tutagushavuza, wakwirakwije ivugururwa hose. Ubu rero narahageze nsanga baririmba ngo wakwirakwije ivugurura hose. Ntabwo ari byo, nshuti yanjye, ni ivugururwa, ntabwo ari ivugurura. Ubutaha rero nkurikiye.